Ntakirutimana Violette afite imyaka 24 y'amavuko, akaba atuye mu kagari ka Nyamugari ho mu murenge wa Gatsata. Yemenwa Hasside n'umugore wari inshuti ye magara, amusanze mu rugo ku itariki ya 12 z'ukwezi kwa mbere uyu mwaka. Nyuma yo gutwikwa yajyanywe mu bitaro bitandukanye, kugeza naho yagiye mu bitaro byitiriwe Umwami Faisal, ariko birananirana bamwohereza mu Buhinde. Ni mu masaha ya 5 z'amanywa tugezeho Ntakirutimana Violette atuye mu mudugudu wa Kamunguzi. Aha aratuganiriza uko byamugendekeye. Hari umukobwa wari inshuti yanjye, ni umudamu Zaburisha. We yaba iwe ni Nyacyonga, ariko yakodeshaga i Kigali, yari inshuti yanjye bisanzwe. Aca umugabo w'inyuma arabinganiriza. Noneho rero nyuma watonganye n'umugabo we, akeka ko ari njye wabibwiye umugabo we. Arampamagara arambwira ko aje kunsura bisanzwe, aza hano azanye na Side. Ako si yagera hano agarukira ariya ku irembo, arambwira ngo ninzane amafoto mwere. Twari dufitanye amafoto, arambwira ngo ninyazane Nyamuhenga ajye kwereka umugabo we. Arambwira ngo kandi nyazane yose. Ndagenda ndayazana, ariko nsigaranaho abiri. Nje nsanga yashyize amaboko inyuma amuhereje waho kugira ngo yakireho, ubwo ahita amena Aside arirukanka. Nyuma yo kumenwa Aside n'uwahoze ari inshuti ye magara, kuri ubu waburiwe irengero nyuma yo gutabwa muri yombi inshuro ebyiri agatoroka, Violette avuga ko ubuzima bwe bwahise buhinduka. Ne bwahise buhinduka cyane, ko namaze igihe kinini ndi mu bitaro. Namazemo amezi hafi 5. Barampfuye ahantu hose, CHUK ni Kanombe na Faisal Biranga. Dogiteri wa Faisal ambwira yuko kugira ngo nkire byaba ngombwa ko njya kwivuza mu Buhinde. Nandikira Minisante mbasaba ubufasha kugira ngo mbashe kwivuza. Baranyemerera, ariko bambwira yuko bazampa ayo kwivuza njye nkishakira itike nayo ibizantunga ndiyo n'icumbi. Ku cyifuzo cye, Violette arasaba ubufasha ku bantu bose bifuza kumufasha kugira ngo ajyanwe mu Buhinde kwivuza, kuko asabwa amafaranga angana na 5,800,000 azamutunga mu gihe azaba ari muri icyo gihugu. Ndifuza umuntu waba yabasha kugira icyo amfasha kugira ngo mbone ayo mafaranga yaba angiriye neza. Nk'uko mwabyumviye, Ntakirutimana Violette yahawe ubufasha na Minisiteri y'Ubuzima, imwemera kuzamuvuza mu Buhinde ndetse n'ibizakenerwa byose kugira ngo yivuze yarabimwemereye. Igisigaye ni ukubona itike izamujyana mu Buhinde, aho azaba n'ikizamutunga mu gihe azaba arimo kwivuza. Akaba akeneye ubufasha bwa buri muntu wese waba ufite umutima, kugira ngo abe yasubirana isura nzima nk'iyo yari afite mbere. Diliane Kariza, Zaburi Nshya.